Mwakoze kudutaramira. Ko numva ugeze kure. Murakoze. Ko numva ugeze kure. Oya, ndacyafite urugendo rurerure. Ariko aho ugeze kure kameme, courage, sibyo? Courage, uratera imbere. Gusa ubwoba uracyabufite, ariko ikintu muri miziki uba ugiye kurwana n'abantu, ikintu cya mbere ni ukugira wishimisha, ujya umenya mbese ko bariya baba bakureba nta kintu baba bitayeho. Nanjye kugira ubwoba n'igihe turi kumwe, ariko ntabwo ugomba kugira ubwoba bw'ikintu ugiye gukora. Niba wamenya amanota 3 wayakoresha rwose ukayabyaza umusaruro, urumva ntugacike intege ngo iriya ndirimbo ngo ntabwo nyizi. Biriya biba ari mbese ni ukudayimoni wo kwinaniza. Urumva kugira ngo nzafate njye manota, uzi ko byantwaye imyaka 2 kugira ngo amanota uri gucuranga abashe kuyashyira mu ndirimbo, ariko maze n'igihe kingana iki? Amezi 2 anarenga ahari. Nawe mbwira, urumva utari umuhanga? Oya, nta buhanga. Uzi abakobwa batinyuka gucuranga gitari baniririmba? Ubwo se uhuye na Teta wamubwira iki? Ubu uri gucuranga gitari, wowe uri kwicurangira, wamubwira iki? Uzi ko hari abahanzi benshi baririmba batamenya gucuranga nk'ibyo ucuranga? Nuko nabo bari mu nzira, bari mu Bari mu nzira. Ubundi reka- Ariko parakoro kugira ngo usohore indirimbo utazi n'inota na rimwe yo gucuranga ni ikibazo. Ariko wowe ariko ufite target yo gusohora indirimbo nawe? Eh? Urumva ufite target yo kuzasohora indirimbo? Byaba biri kure, mfite umuvandimwe w'umuhanzi yanjye. Yonyine uzicare muri ayo manota uzi, utekereze gute, reka mpimbire chéri wanjye akaririmbo. Igihe mwawe mukute surprise, uti akaririmbo nahimbire chéri wanjye, sibyo? Byava kure. Ubwo nakubona se uri kuri utwo turirimbo uzamubwira iki? Eh? Vuba aramutse abonye nk'iyo videwo yawe, ariko uri kumuririmba utwo turirimbo, wamubwira ngo wamuhe ubutumwa? Byamutungura nyine. Gira Ariko ubutumwa umugezeho basubiza uti ngewe muchéri wanjye. Oya, nta butumwa. Gusa icyo ni cyo, nuko byamushimye, bizamushimisha, bizamutungura gusa. Kandi wenda nimugoroba ararayibona, wenda nimugoroba ararayibona. Ntabwo mbizi. Rero nawe uzakwifuza, tanga nimero yawe azagushakiraho. Eh? N'undi wagukunda, ubure ngo ugiye ku isoko ry'ipiganwa ry'abasitari, umuntu wagukenera wenda avuga ati uriya naramubonye agomba kumuririmbira cyangwa tugafatanya umuziki, tanga akanimero kawe, kuko byanze bikunze hari uzakenera gukorana nawe. Nimero yawe ni kangahe? Umuntu akenera gukorana n'undi nta n'ahari. Nyine bibaye ngombwa ko agukenera, turiya namubonye gutya agerageza umuziki, reka wenda mwegere mufashe, yagushakira kuri nimero. Ngaho birumvikana, ni 078 83 2 608. Ni njye yayivuge ngo yayivugire neza. 078. 078. 8. 8. 8. 8. 44. 44. 608. Aha ukaba witwa Mutoni Iriyosi, kandi tugaha ikaze. Twizere ko nawe wasabye no kujya muri orchestre light band, nizere ko nabo babonye ubuhanga bwawe, nizere ko batazashidikanyaho kwakira. Courage, courage. Murakoze cyane, namwe ndabashimiye cyane imbaraga zanyu Ya. mwakoresheje.